urumva se kapiye inzobe yawe yashimye iraryoshye ubu noneho twaguha umwanya mbere nari nababwiye ko ntabivuze kuyisogongera ubwa kiniga amazi kinaga rwabugiri na rwanyonga bagiye guhiga umwe ati ndaguhiga undi ati umpiga kuba umwami ariko nanjye nkaguhiga ubugabo bagiye aho ngaho ati njye naguha n'inzoga ibwami ntizishira iyo zishize bavuga ko zitetse burya ibwami nta hantu hakomeye bajya kuya rwanyonga rwanyonga aterekana mba nkwambuye ati inzoga sinayinywa mbazuza n'umugaragu wawe abanza yisogongere abwire niba inzoga ko gukwiriye umugabo uwo mugaragu yari kiniga amazi uzi ukuntu yabigenje yaragiye kiniga amazi arayisogongera rwanyonga ati iyi nzoga ukavuga ko yari ingwiriye nayisaba gusanga itari ingwiriye ndakura bivu umwami rwabugira ati kiniga amazi ukavuga ko iyi nzoga itari kuriye rwanyonga yuko ubura ubututsi bwami yuko nta nzoga zibaye ati nturenga ahangaha kiniga amazi arayifata arayisogongera arayikotoza bamubaje ati ngaho muri mwese niba uri bugice wowe rwanyonga ntuzi ko inzoga yari iryoshye cyangwa ibishye rwabugira nawe nta na kimwe ubiziho iyi nzoga rero yari ikwiriye njyewe ubwo data yabinyemereye ko inzoga nkwiriye kuyisogongera rero gapira aragira ngo umubwire yuko inzoga yawe yashimwe wayivugiramo ijambo